Yasinze cyane bado. Nawe imyenda yawe Imana. Ndashyushye, merekeza mu cyumba njya gukuramo imyenda. Okay. Mwaramutse. Kambwire akasi, papi, ni wowe wabikoraga? Man, inzoga zise zinshiramo. Zirashize neza neza. Zirashize. Nyine numvaga, sibyo? Si wishimye nawe? Cheers. Wowe si wishimye? Ni iminota 2 basi, baby. Basi uryamye gatoya, sibyo? Yasinze uyu muntu mbonye ni Suhuza basi. Uyu muntu ni Kenny. Kenny. Sinubona ni home yanjye. Niwe cyangwa Mani, none se nzihereye nicare ku ikaziya se? Kanicare no ku ikaziya, nababonye shimwe. Reka mbe inshuti na byeri, kuko ndi kubona namwe mutashobotse. Kenny. Yo. Umeze neza? Meze neza cyane. Meze neza namwe? Chéri, chéri, ngo muhamagarira. Basi rero, twebwe usanze twaryohewe, tuhoje enjoyinga, bakongereje izindi byeri, dore zirahari, urumva? Ndabona zana. Niyo kese wicaye inyuma ntabwo zikirimo. Cyakoze mu Yawe ndi kunywa amazi yagezeho. Wallahi. Singiye gupfa, singiye kugera aho mbane inshuti. Sasa rero ndabona nkwiye gukubita amaseke kugira ngo mbashyikire, njye mwasize kabisa. Ntabwo wadufata wowe, niyo wagira uti. Yewe, ndahandi hantu. Ahandi hantu. Umva, cyakoze Kenny, amakuru ya Imana. papa wawe? Nijoro naraye mu kabari, n'ubu nakomeje, Imana. Ariko rero reka. Nijoro ndi kumwe n'abajama. Neza. Twanyweye ndebera, na n'ubu turacyakomeje ufata, ariko nanjye mucakire sharimani. Ariko n'umwana. Ibintu birabangamiye. Ariko biramuhamagaje rwose. Uhamagare. Umwana. Ibintu birabangamiye rwose. Ariko ntari byiza. Ese bigenze gute? Muhamagarire. Ngiye guhamagara Wizi. Arabikora. Ni umusore uteye gute? Ateye gute? Ni mwiza nyine. Ni bogari? Gutyo. Ajya uri iki? Shayo, phone ye ntabwo iriho. Reba abandi bana ariko. Phone ye ntabwo iriho. Niyo mpamvu byageze aho mbi nayo mpaka. Papi. Oh my gosh. Ufite ikihe kibazo? It's okay, it's okay. Enjoy. Sha, umva nyine, wacyajya yaramfashije, narabikunze. Man, Ndamutse uriya ndumva mfite ikintu ntabwo wanabikorera pe. Sure. Kuba abantu basa, man, reba ukuntu ari n'inzobe, man. Ibi bintu birambangamiye. Urumva ushaka iki se hasi? Sinzi, ndumva nagenda kugira isoni. Sure. Gusa nyine. Reba ibitotsi biraje, man. Ibitotsi ndi kumva n'umwe. Yashije. Amafaranga yarashize. Turebe ibintu bankoreye, basibazamo banjye bajya mu wundo. Ndashaka ifege nawe. Gusa ni byiza we. Oyi weri we. Kadogo ntuzahundare ntuza. Ah, ntitwatumye mu kanya, man, nanjye namubuze. Uzana namushake hose. Man, icyo murambabaje mu buzima. Iyo mukoze ibintu nk'ibyo bamutekereza koko, man. Aba yarwose. Nakundanye n'abahungu benshi. Inzu yayasaze. Benshi benshi. Benshi, ariko noneho mwebwe ngewe Wabuze umuriro. Muranyemeje. Wabuze umuriro. Mama, mbure n'umuntu n'umwe ushobora kumara akabizo kaba kamwe konyine. Cyumba se bebe, sibyo? Ni inzoga nyinshi. Barabasinze cyane bado. Uzabonye kongera Imana. Ndashyushye, merekeza mu cyumba njya gukuramo imyenda. Okay. Mwaramutse. Yeah. Hagurutsa. Ubwo n'izi zose ndazinywera zose. Nakubwiye. Mu gihe nshuti ngira bize dusangire biya, ubundi dutangire party bundi bushyashya. Njyewe ntabwo nishobora. Ah, baramuteruye we. Reba ukuntu aba. Bampagarikiye ku zuba, naje no kwitsimba ahantu nk'ahangaha ngo hatagira umuntu umbona. Uyu muginga njye ubu namwishyura nkamukata. Salama boss. Salamu, bimeze bite? Se nayikoze neza, ni fresh. Wayikoze neza. Usigaye se baga nayize. Zana ndebe. Nasanzemo agatelefone ariko konyine. Zana hano telefone no akira na baga yitwara. Ibyo nari nkeneye ni iyi telefone. Iyi telefone niyo wasanzemo yonyine? N'utundi tuntu tw'abakobwa ariko turimo hano. Ni utwa ngutwo uzaduhe na chérie wawe. Uramugira se ubu? Ah, bose nta chérie ngira. Uzarebe ubu bitwerere. Icyo nari nkeneye ni iyi Amaraso ugira. telefone. Ah, ubwo rero tugiye Ibiceri se? kurangiza game nyine. Mereza ibiceri nicumukira. Ntabwo nyafite cash, man, ntabwo. Ah, mereza, afite akandi kamisiyo boss. Yareka nyine nyaguhereza kuri telefone. Ese nta telefone ugira? Telefone ndayifite, nta kibazo. Nubwo nagasize mu rugo ariko. Ubundi se si ya nimero njya Ni nguhamagara? ya nimero nyine ntari. Ntabwo nirirwa nyikubaza. Sendingiraho ntari. Ibindi bintu ni 20,000 cyagene, naguhaye 15 ngo bigiye vuba. Uranyerekana. Reka nze nkwereka no ushaka kumbona umubare w'ibanga. Oya, nta kibazo. Nakwereka message. Ntari. Yewe birara. Bose ntunuke, ako kantu ushyiramo ntabwo ari neza, birara se ntukoreye misi. Reba neza. Ah boss, ntari bireba. N'ubutaha nunyenera Kandi ntazagira umuntu uvuga ko ibi bintu twabikoze. Ntari kabisa, nta muntu nabibwira boss. Sawa. Sha bébé, uranshimishije cyane. Sha rero sha, nakunze ukuntu uri mwiza ahantu hose, si inyuma si kuki. Igo. Wow. Sha. Nyine nishimye. Wakoze cyane. Sha cyakora wabinkoreye neza pe. Yego. Uzi umpaye show yayindi natekereza, ziriya high zari ubusazi. Oya, zari zirenze. Siwumva zigabanutse? Cyane cyane kabisa. Uzi umva wagira ngo umpaye ikinini, siko ari we muganga bavuze. Mwana we, umva uraruwenze, uraruwenze. Njye nyine mba ngomba kubikora nk'inshingano, ukuntu uri mwiza. Yego sha. Ahantu hose. Okay. None se ubu igisigaye ni iki? Ikintu gisigaye se, tugomba noneho gukora urukundo kuko twese twaryoherezanyije, sibyo? Okay. Wagenda nkareba ukuntu bimeze, bariya batipe ibyo bagiyemo. Amenetse gato yamanze numve uko badisitaba, ariko masha. Ay, ntabwo nabongeye nanjye oya. Umva nyine chérie, urumva dore twasangiye ibintu byose kuva Mubwire kare, furi rwose. zose twazisangiye. Mubwire, Si inshuti mubwire. yawe se uno mukobwa? Ntabwo ubizi. Rero Bebe, ntabwo nk'abantu uri kumbona mu maso. Urumva? Ushobora Umva kubona. nyine mbabwire. Ndabizi neza Mwese ko mwese dukora, mwese twose umva nyine. usanga- Papa yumvishe ari gushaka kumubwira inshuro Ariko- zingahe. Nyine mfasha, mwese Birangire, mwese. birangire. Okay, ubwo tugiye Birangiye. ngaho ishusho. Okay, chérie, ngaho ngwino nawe mbereke kukwica. Umva, reka mubwire. Ariko yaba atari wowe, kagashinzi kandi nari kugakuramo Kagutwaye iki? Ko yarwose. Umva kamubwire, ako si papi niwe wabikoraga. Man, inzoga zise zinshiramo. Zirashize neza neza. Zirashize. Nyine umva bebe, sibyo? Si wishimye nawe? Cheers. Wowe si wishimye? Ni iminota 2 Ahubwo basi bebe. basi buryamye gatoya, sibyo? Gusa ntabwo nishimye. Dusharinge selection. Ibyo warumbwiye. Ntibijye hirya baby, please. Nyine ibyo ngibyo turabiganira chérie, sibyo?